Ugira gute? Reba wa muntu, ugira ubwenge wowe. Banza ngo usimbukire ejo nkwicaho ubone ko nta bukungu. Mpite nkwica ubundi wowe. Bigenze gute? Bigenze gute se? Ariko se chérie, ugeze aho ugiye kuzajya unzanira indaya zikaza kunsuzugurira iwanjye? Inki? Inki? Iyi mabeshukazi y'umuhungu, nako iyi mabeshu y'umuhungu. Ndi mabeshu. None se uyu muhungu ntawe? Ndebera wa, ndebera. Ntabwo uyimuzi. Nawe ndekura. Ngaho. Uzajya uneza akagabo kawe. Ngaho. Yewe, ariko Imana igira neza. Chérie, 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 yewe gawe, ubu nshatse noneho narya umuziki nkajya nkuyungurura, ariko ziguhemberwa rimwe, nkajya negera imbere nkongera ngasubira inyuma, nkabwira umugore ati: "Ngwino nguyaguye nyine umfate neza." Ibi ntabwo bizongera no kuza. Buriya rero njye n'akazi nanakavamo. Ah? Ubyutse iwanjye sha, ubyutse iwanjye. Aho komeza wafungura bigaragare ko umugore yamenye ko nahembwe. Ntago nzi. Wori igiki hano? Ntago nzi. Ntabwo nzi waturutse. Ndebe, umugore yamenye ko nahembwe, atangiye kuzana abana ngo ndere wana, cyangwa mfite amakuru ko iyo nagiye ku kazi nkararayo, ujya uza ukarara hano iwanjye, kandi niwo nsambanyiriza umugore, niwo. Ubu none nta hantu wancikira, mva, nta hantu wancikira, do ni izina ry'Imana, nta hantu wancikira. Mbonye kangahe iwawe? Mbonye kangahe? Aje iwanjye atangiye kunshingana izosi, wallahi da. Ndebera, ahubwo se wahava se ugire ngo Wangira iki? Reba, numva nuva hano. Mukubitire iwawe se ubibone. Ugira gute? Reba wa muntu, ugira ubwenge wowe. Mbanza ngusimbukire bite nkwicaho ubone ko nta kintu byegera. Va. Ese byagenze gute? Byagenze we muhave. Mpite nkwica ubundi wowe. Bigenze gute? Bigenze gute se? Ariko se chérie, ugeze aho ugiye kuzajya unzanira indaya zikaza kunsuzugurira iwanjye? Inki? Inki? Iyi mabeshukazi y'umuhungu, nako iyi mabeshu y'umuhungu. Ndi mabeshu. None se uyu muhungu ntawe? Ndebera wa, ndebera. Ntabwo uyimuzi. Nawe ndekura. Ngaho. Uzajya uneza akagabo kawe. Ngaho. Yewe. Nese nguteje umugabo wanjye gute, ko waje gusura mushiki wawe, waje ku nese uyu ntabwo umunsi koko chérie? Ku buryo kaza kanukira iwawe. Ubu ngubu koko ndasuzuguritse cyane, ku buryo noneho usigaye unshyingira na basaza banjye. Uyu ni Eric se? Nese ubu waramwibagiwe? Eri. Ubu uramwibagiwe koko? Wanganye gutyo. Wanganye gutyo. Nanjye agatangara igisore cyiza cy'igitonore. Ariko man. Yaba bana, reka nze we. Ye. Ati washakaga muri uwo muryango, nakubwiye ushaka gakene, mana yawe, reba Ntabwo ari umugabo umukene. washaka afite ayahe? Ndebera agashati. Mana nyagasani we. None se Eri, oya, reka nzane intebe ebyiri, kwicara ku ntebe imwe se. Ye. Ese zari intebe nyine yicara, uragira kumukubitira mu rugo rwa mushiki? Ariko ye wa mugabo we. Ko kameze Mana nyagasani. nk'inganzwa. Mbega umugabo ufite noneho ndumva Mana we. So, intebe ebyiri se, nicare ku ntebe eshatu? Kwicara ku ntebe imwe kwari ukugusuzugura. Intebe eshatu, intebe eshatu. None se chérie, oya, icara. None se Eric, yo mana nyagasani. None se Nyine reba ikintu tumuzimanira. Oya, ikintu tumuzimaniye se ugira ngo hari amafaranga afite? Ngo iki? Uvuze? Ako se No. Ako se reka mubwire, chérie wanjye, uyu mwana yarakuze, arasa neza. Zana agafanta gakonje. Yumva uko Ariko ni nawe ntugategeke mu rugo rw'abantu bose, ko niba waje kudusura ko arizo tukuzimanira kuko N'agafanta. None se gakonje. Gakonje? None se nereye intebe ngo nicare gusa? Oya. Ngo nywe amazi se? Ariko chérie, eyi akakubwira, nanjye nyine ubwo nkavuga Fanta nti ikonje. Nimba umugabo nako na musaza w'umugore Ariko ko numva ushaka gukomeza ubishyiramo ibintu by'abagabo n'abagabo. Oya. Munzanire Ahubwo fanta mbe ninywera, ibindi Yego. biraza nyuma. Ahubwo reka nkubwire. Ko numva urimo ugenda uzana ibintu by'abagabo n'abagabo, kandi reka nkubwire. Kubera ibyishimo mfite, chérie wanjye, byo kubona uyu musaza wawe gutya, reka mujyane ku kabari mugurire akantu. Ku kabari? Turagaruka. Ni iminota mike, ni iminota mike. Ku kabari mukansiga? Eh? Njyewe? Ushaka ko tujyana? Njyewe nyine. Ese chérie, ubu nkarya iki se? Are None we. mushiki wanjye uramusiga aha, tujyane Oh, nawe mugurire. Tumujyane. Nawe Nawe tumujyane. okay, reka nze ngere mugurire icupa rimwe habe yicaye. Unsige? Yewe, ndahita ngaruka. Unsige kubera iki? Ndahita ngaruka. Unsige njyewe hano njyenyine se? Ah, ubwo se chérie. Amafaranga wahembwe ndayakeneye. Okay. Oh, ngwino nkwereke, ngwino. Ihembe mukubite kimwe cya kabiri. Uru rugora. Ye, ntabwo dutinda ngo tujye tugende shaka. Umugore twarashakanye. Ntunyinishe. Ibyo ngo kuzima. Iki? Harya umwaka gakonje. Tugende kabisa. Reka atari bya bintu Tuba twaraburanye reka. Twaraburanye. Ariko Mana nyagasani, ngo mfite umugabo koko! Ubu afashe amafaranga yose yahembwe arayajyanye, yajyanye mu kabari, ntasigiye n'amafaranga na make, nta posho, ntaki, ndabirambiwe. Mwiriwe. Mwiriwe ye. Mwiriwe. Ese kuri kwijujuta noneho wabaye iki da? Ke, mbabarira, akira sha, icara. Wambutse ko waje kubaka ukaba uri kwijujuta. Umuntu ubu abantu bose bubaka gutya ngo nari wenyine iwawe. Ihangane shi. Umeze ute? Sha, ndaho. Akuya kakurenza rya umaze gukoma, umujya umaze gukomana. Yewe mva, biba bigoye, ariko noneho nyine ubu mva. Hano ndabona usa neza sha. Wambonye? Wamuka. Hey, reba, ntabwo uri kubona ukuntu usigaye nambara? Reba. Bya bintu umva biri gukora. Ubundi niwe nashakaga. Mbere hose ni gushaka abaye mbeze. Nanjye kubona ukuntu umuntu umpuje nawe iminsi ingahe atangiye kubishyira ku cyangwe gutya, uru rugo ndaruseza, ndaruvamo, ndaruvamo, ndaruvamo. Nibyo nakubwiraga. Nta nubwo njye naguma hano. Kariya kantu ukangisha ngo karize ngo Yiga se? Kuki se Yiga iki? katakugurira ibintu byiza nka gutya? Yiga iki ko yahembwa amafaranga ubu ntayajyanye, ubu se arayagarura? Yahembwe. Nta nubwo yashobora kugura nk'akajipo cyangwa agakanzu keza. Wagiye ureka. Yesu. Ko nawe ahubwo yabibonye ukuntu usigaye nambara bikamuyobera. Ahubwo urasabwa kubigira nk'ibikapu nka bitatu. Ndahira. Kimwe cyo kukwambika, gukoresha umusatsi. Ibyo ni byo nyine ubwo rero. Ntabwo wajya ukora deal zose ukiri muri uru rugo. Mwese ubwo hari ikintu utumva. Ngeze urugo ndagumamo, ariko umva ke, bugiye nkora utwanjye neza, nikusanye neza. Ahubwo Ubundi ibindi turabivugana kuri Ahubwo telefone. uri kuvuga gutyo ngo urarugumamo. Reba ukuntu usa. Ubu nta nubwo wakoye ikina rurimo. Bugiye ariko. Amafaranga yaguhaye. Bindekere. Amafaranga yaguhaye, ndakeka kuba warakuyemo ibyo ntu, ndakeka n'utundi tuntu waguzemo. Ubu se ntabwo wakwiye warakoteshejemo akageto. Uriya muntu ndamwizeye, naguhuje n'umukapu wa Ko danje. tuvugana kuri telefone njye nawe, ko turi buvugane, njyewe ibintu ngiye kumukorera, noneho ibintu ngiye kumukorera. Zime neza. Ngo iki? Zime. Njya nsanga muri uru rugo ntagiye kunywa, aragaruka asanga nazinze sha, nigendeye. Ubu nibyo nshaka. Ngiye gufata Ugomba kumenya utwanjye. Ubwenge nawe uragukaraguza agatagukaraga ukaraga nkaho uri isombe Njyewe? mu cyungo, nta soni. Umva, nanjye ubu ndimo ndisobanukirwa we, ngiye kumenya uwo ndi we. Si ubona? Njye agomeze nyicare Kare muri kose uru wazaga kuba rugo. muri iki cyaro ukikubita muri ibi byondo, ubu urabuze umuntu ukugira inama nk'izo njya nkugira. Sha, nari naramuzi. Ese undi uzampemba ikira? Umva. Uzampemba iki? Nzakujyana ahantu nyine nkushimire. Oya. Kuko Nta byo wankuriye. kunshimira. Icya mbere uko mbona ko umaze Ubundi gusobanuka ni wowe wanjye. ukava ahangaha. Aha, ni wowe Reka wanjye. ngende, turakomeza. Sha, umva, ni kuri telefone chérie. Sawa, turi kumwe. Umva, singwerekeje ngaho, ugenda, reka nanjye nkora ibyanjye. Ndijyana n'ubundi wanyu nabonye ntazi ko hameze. Bivane hano hanze. Chérie, ma chérie, ma chouchou, ah, ma chérie, oui. Kumpamagara wowe. Chérie, Kumpamagara. Noneho, ariko musaza wawe twiyunze, twaganiriye, ariko sha kuntu ari agasore kitonda, kavuga avuga amagambo make. Eh? Ntago buriya musaza wawe ni imfura, ni umuhungu mu bahungu. Reka. Ni izina Ariko ry'Imana. sha, ariko rwose. Ariko se ko bajya bavuga ngo Mukandori ntashaka, mana, ntashaka koko. Oya, bajya bavuga ngo ndi byara mweru na muhima, ariko umusaza we aritonda pe. Nyiri ibyo utitonda se? Wowe none. Noneho rero kugira ngo Wowe. nkwereke ko ntitonda. Kuki? Kugira ngo nkwereke ko ntitonda. Iki? Njye nawe birangirira aha, ntaho tugihuriye, ntago nkiri mu rwego rumwe nawe. Munyumvire. Waranzanye nzikonje kubaka. Munyumvire. Banza unege amatwi wumve, reka kubyina mbere y'umuziki. Nguteze amatwi chérie. Banza unege amatwi wumve. Nakuzanye. Naje nzi konje kubaka, nzambara, nkarya, nkisiga, nkasa neza. None wanzanye kuba iki? Kuba niba ndi umuyaya muri uru rugo, niba ndi igiki muri uru rugo, ntabwo nzi ikintu icyo ndi cyo nyine mbese. Ariko maze kumenya agaciro kanjye, urabizi neza. Sha, reka nkubwire pe, njye nawe rwose wumva utuje, sinkiri kumwe nawe, sinanahari. Nako kugira ngo wemere ko ntanahari, reka mbikore. Oya, umva nkubwire, umva. Reka mbikore mbivu. Oya, reka mfame chérie, umva nkubwire se, umva nkubwire. Mana we. Umugore wanjye nde wamugiye mu matwi? Ese ko ari kumbwira ngo yaje kubaka ino si iyi nzu yarasenyutse koko mwabana? Oya, mundebere namwe ibyo ngini ziriho aha hose, ahantu hose si urupangu. Ariko se Imana nacumuye iki koko? Mbayeho mbabaye, ngize igihe ngo mbonye udufaranga, none ngo umugore aragiye koze. Chérie, umva. Umva nkubwire. Nijye wakwimenyereje na mbere hose, nijye wakwimenyereje, nijye wakwimenye, mbabarira. Reba mu nzu yawe, ntwaye imyenda yanjye, nta kindi kintu cyawe ntwaye, nta kindi kintu cyawe ntwaye, ngiye njyenyine mbese. None se chérie, Ibane nanjye. Umva nkubwire, ya mafaranga yose ku kazi bambaye ndashaka kuyaguha Amafaranga ndacyakeneye se? ukaguramo iyo Nyine myenda urabona njye nkiyakeneye. ugasa neza. Ariko se wambabariye kuko, chérie? Ubundi Oya, reka ako se chérie. Ibane, ibane, ibane. Umva. Mva imbere. Wibagiwe igipapa. Mana nyagasani, umugore wanjye kuko aragiye, nashaka kuko nzabigenza neza. Ye baba we, ubu ndanze neza neza, mbaye ingurube ku musigiti, birarangiye, kugeza aho umugore yifata akangira ikigoryi, akawukana mpari. Byibura yambabarira basi akaza kugenda, basi naza nkanamubura. Gacagi, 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 gacagi. Tingo chérie, turakundana. Tingo urumva dungwana n'umugore wanjye. Ari hehe? Madame ari mubwira aze musuhuze. Chérie, ngo nabagusuhuze. Ariko se uri gukora iki mu nzu? Mbega umugabo! Ati umugore wanjye Ari kwisiga. Undi mwijijishaga murwana n'akangana iki? Iki se kandi we ko numva? Amakuru yanyu ni ko muri karitsiye yose ko biba bizwi ko mutabanye neza, nimwazajya mwiga kubeshya abaturage. Nimba urugo rwawe rwubatse ku musenyi. Ariko uzi ko bajya bavuga ngo ujya gukira indwara arayirata. Urwanjye rwubatse Iyo ku wishe makaro. indwara ntikira. Murarara murwana, murirwa murwana, ariko mwabona umushyitsi te ngo chérie, ngo akazuni, muba mugira ngo mugaragaze iki ubundi muri rubanda? Ngaho munyereke, nyereka wa muchéri warataga ti chéri mwiza n'iki n'iki. None se Ngo ari mu nzu, ari hehe se? None se Shamani koko, wirukana umugore ku manywa, nta n'isoni bigutera? Mbega agacagi, mbega agacagi! Ariko se wumva kuri inshuti yanjye, none se aho kumvugira ngo ushake ikintu cyatuma Oya, umugore agaruka mu rugo. Hoya, biba binababaje. Umugore mwabanye mu bibazo, twamaze amezi 3 tudahembwa, aho duhembe umunsi duhembeweho niho wirukaneho umugore. Oya. Ubusazize iki? Oya, ariko se mana. Ubwo zo si umurengwe? W'umugore, ariko ni ukwigumana nta kintu. Aya. None Mwese se mwamutubeshya, mwamujijisha. Wamunyingingiye akagaruka bakabyara, ndaguha 15,000. Kandi mukundana. Ndabizi ukunda icupa. Reka mubwize ukuri, ngutayemo rimwe, Agacupa nagutamo kose. irya kabiri, ni izina ry'Imana wahita umugarura. N'irya gatatu. Nako nakagura, ariko mbara Ariko umumfashe. se umugore Mbara umumfashe. Umugore ntazi ikimujyanye. Bajya bavuga ngo ushaka abanzi babiri ajya hagati y'umugore n'umugabo. Umva, Gacagi akubise umugore ku manywa arahukanye. Hako nyagukubitwa n'inkuba. Ndashyiramo kubabuze n'icyo Nyagukubitwa barya n'agaca. kugira ngo inkuru Nyagutwarwa iryohe. n'isuri. Umugore Wanuka utanuka, igisebo kigiye kujya, ugiye kujya uca muri karitsiye abantu bose bagenda bajugira, bajugira, bajugira. Mbega igisebo, mbega umugabo! Ntacyo ubwo. Ukuntu ari afite umugore Okay, mwiza. igendere nimba nta kintu ushaka kumfasha. Oya. Genda. Narinze kureba ko hari Oya, genda nimba nta kintu narinze ushaka kureba ukuntu uri kureba. Reka nigende, cyo koze uzanye kugura kamwe umwihanganisha, nta kundi, sawa ye. Henya. Ariko rero umugore wanjye agiye nta kintu naba nsigaranye pe. Ngiye kugenda ntege moto, ndamugarura atarakatisha.